Naho ku itariki ya mbere ukwakira uyu mwaka w'2022 umuyobozi w'umuryango w'abayisilamu baba Ahmadiyya ku isi Khalifa wa gatanu nyiricyubahiro Hazrat Mirza Mansur Ahmad yagejeje ijambo ku bitabiriye ibirori bidasanzwe byabaye mu rwego rwo kwibuka ifungura ry'umusigiti wa Faf Iyazi Misiyoni muri Irinwa. Nyiricyubahiro akaba yari yafunguye ku mugaragaro umusigiti umunsi umwe mbere y'icyigisho cye cyo ku wa gatanu. Ibirori byari byitabiriwe n'abashyitsi barenga 140 barimo abanyapolitike, abayobozi b'amadini ndetse n'abaturage baho. Ikintu cyaranze ibirori ni ijambo nyamukuru ryatanzwe na Hazrat Mirza Mansur Ahmad, aho yavuga ku buhanuzi bukomeye bwa Mesiya wasezeranijwe, Allah amuhe amahoro n'imigisha, ngo bwerekeye John Alexander Dowie washinze umujyi wa Siyoni n'uburyo bwasohoye. Mu kwerekana ubutumwa bwa Mesiya usezeranijwe, Allah muha amahoro n'imigisha, nyiricyubahiro yavuze ko yaje akurikije ubuhanuzi bwa Korani ntagatifu n'intumwa y'Imana. Allah muha amahoro n'imigisha kugira ngo yongere kubyutsa inyigisho za Islam mu gihe abayisilamu bari baravuye mu mizi yo mu idini ya Islam. Mu gusobanura ubutumwa bwa Mesiya wasezeranijwe, Hazrat Mirza Mansur Ahmad yagize ati: Mesiya wasezeranijwe, Allah muhe amahoro n'imigisha, yatangaje ko azatanga inyigisho za Islamu nyamara agendera ku nzira ya roho ya Mesiya wa Mose. Ati rero kimwe n'intumwa Yesu, Mesiya wasezeranijwe, Allah muhe amahoro n'imigisha, yagaragarije impuhwe abantu. Ati ijambo rye n'ibikorwa bye byose byari bigamije amahoro no gutsimbakaza umwuka w'ubwiyunge muri sosiyete, ndetse yibukije abayoboke be ko ubusobanuro bwa Islamu ari amahoro n'umutekano, kandi ko nyuma yo kuzuka kwe Islamu yagarutse mu mwimerere wayo ndetse ikamenyekana ku isi yose nk'idini y'urukundo, ubworoherane, amahoro ndetse n'ubwumvikane. Nyiricyubahiro yakomeje asobanura ko intambara zarwanijwe n'intumwa y'Imana Muhammad, Allah muhe amahoro n'imigisha, ndetse n'aba kalifa bane bayoboye mbere nta na rimwe bigeze batangiza intambara cyangwa ngo batere ubugome cyangwa se akarengana kari ko kose.